zera twajyanye na pasita bamwe bigaragaje abandi ba rero itwara yasinye kandi ni amasezerano meza azadufasha kubona ibikoresho imyambaro y'abakinnyi bacu ibyinshi tutabiguze ibyo tuguze tukabigura ku giciro cyiza kuri discount ishimishije harimo rero ubufatanye tubona mu by'ukuri bizadufasha kugira ngo ikipe zacu zambare neza wambaye neza agaragara neza kandi agaseruka neza bizagira byanze bikunze uruhare mu iterambere ry'amakipe yacu nkaba numva andi makuru ahari murabizi ndazi ko tuza kubivugaho yuko ikipe yacu nkuru izitabira marushanwa majorura mbere mu gikombe cy'isi kuva tariki 15 dufite match ya mbere na Zimbabwe maze iminsi mubivuga mutwibutsa ko nta batoza uhari mutwibutsa ko na match za gicuti mutoza w'ibyanze bikunze azaba yabonetse kandi mu gihe gituma imyitozo ishoboka byibuze iminsi nk'icumi azaba yabonetse ya gicuti yo mbere ntayo nabizeza naba agiye kubizeza ibitangaza hari icyo twaganiraho wenda gisa naho cyihariye cyatwaye umwanya munini ariko kubera ko byasobanuwe ntabwo turi guheranwe nabyo cyane ariko iriya akademi kuko tuyirambirijeho kandi ntekereza ko mwishakaho amakuru namwe cyane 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 ko iduha umucyo ku bizakurikira kuko turifuza ko byaba ibikorwa bikurikira buri mwaka impano z'abato bashoboye bakagenda bahabwa uburyo bwo kugira ngo baziteze imbere nuko nubwo batoranyijwe kandi tukabikora turimo no gusuzuma ibijyanye n'ibyangombwa nubwo selekisiyo ya nyuma yatoranyije ni n'abatatu bari bemerewe n'abarindwi babasimbura ngo twakekaga ko ibi bibazo bishobora kubaho by'imyaka n'ibindi mu gusuzuma neza n'inzego zibishinzwe za leta twasanze abujuje ibyangombwa mu gihe akademi yatangiraga ari ba bana 30 barimo uyu munsi ndaza kubaha urugero hari umwana wakoze yitwa Iranzi Thierry ari muri akademi muzagende mu gusuzuma tugiye kumubona ibyangombwa ababyeyi baduhaye batubwira ko yitwa Mani Iranzi Heretiye noneho icyo twakoze ubwo nabaha urugero rw'amakosa agiye aba ariko kubera ko habaye kubisuzuma neza urenganurwa akarenganwa enewe tubasaba ikintu kimwe turaza kubasaba icya mbere gutwereka ifoto niba koko baribeshye ko umwana cya mbere akunda Iranzi cya kabiri akunda Thierry w'umufaransa wowe ko cyamwandikisha amwandikishije muri ayo mazina ariko umwana mu by'ukuri yari yitabiye koko ko yari afite jezi afite nomero ya Bayern icyo twakoze n'ababyeyi baduhaye izo preve turavuga ok uwo mwana mumuzane none uwo wakinnye wa wundi wiyitaga Iranzi ariwe Imana Iranzi ariwe tubona mu ifoto ariwe tubona muzanye muri FC Bayern baramuzana banamuzana yambaye ya myenda uwo mwana twaramwemereye byaje kugaragara ko ikibazo cyabaye iyo procedure yo kwiyandikisha ariko umwana yarabikwiye so icyo mbivugira ni iki ku bantu bose bagize uruhare muri ibi ushizemo aba batoza bose navuze murumva itsinda rishinzwe kubitegura kugira ngo bagere i Kigali abana bose batoranyijwe ni abari babikwiye mu by'ukuri ibijyanye n'impano yenda benshi ntimwaburetse kuko hari na match ikomeye muri shampiyona ariko abahageze babonye impano abanyarwanda bafite zitangaje guhatirwa ntabwo ariko byagenze muzi ko hari ibyari byabaye mbere na mbasita ntajyamo nonaha ntajya kuvuga ko nta nubwo nabisomye mu by'ukuri ntababeshye ariko icyo twakoze twatanze isoko bushya basta iritabira na yari yaritabira nayo yari ariko mbabwije ukuri sinzi wenda naza kwibaza yesi ariko ntabwo nzi bya tekinike cyane by'amasoko mu kazi kose nakoze ntabwo nyeho ijya mu by'amasoko ariko n'ubu si byivuza kubijyamo najya mbikurikiranira hafi habaye gupiganwa ubwo rero nibaza niba umuntu ashobora no kubyereka abantu ariko baje mu biciro
mubyo baproposa biri hasi myenda kukwire batwashatse abexpert binganda zimyenda baza kureba uko imyenda imeze bastira ati nta gahatope babwije ukuri twashyizweho ariko kose ariko ubwo niba mwabishaka ubwo umuntu ashobora gatuha ubwo ngo ko kitsinze kandi bari bafitanye ntuzi nurese kuki yaje mu isoko kuki tatsimbare ngo iturege cyakiri mwavugaga ngo bari bamaze kubitegura neza kuki batareze twarabiteguye rero isoko riraba imyenda barayisuzuma kandi n'abayizigira ngo muzi ko bagira imyenda myiza nta gitangaza nanjye mba ndiho byibaza se noneho barakubita bakazana amateka we se noneho biragenda bite ariko hari icyo twumvikanye nk'abayobozi turi kumwe tuyobora Ferwafa turi aha ngaha waravuze nitugendera kuri bias bizaba ikibazo uko nuvuga ngo wanakibaje neza nuvuga ngo ikipe izajya yihitiramo abakinnyi ubwo ahubwo turaba tugiye kugwa muri bya bindi umuntu arahitamo nyine uzamusifura uko abyifuza abantu bavuga ngo runaka afitanye ikibazo ni ikipe ubwo twebwe icyo tuzakora kandi bamwe bari abasifuzi ubona bari no ku rwego rwo hejuru rimwe na rimwe n'abakuyemo aho gusaba gusanga uri bugende ikibazo ariko ntabwo tubashyiriramo amaburakiri ariko twe tuzakuraho amaboko ntituzasifura ariko dushyireyo amaso abyice n'abyica abigambire tubimuhore izo mace mujye muzitubwira twongereho kamera nuko mwazazivuga zose amafaranga ntituyabone ariko izo twagega gushyiraho kamera 10 tukareba inguni zose tukazabona uko twitegereza neza kutagira vare nabyo ni ikibazo ko nanjye hari izo banyoherereza azitegereza nkagenda screenshot nkafata kugira ngo ndebe ko nagize icyo fata nubwo ntazi gusifura ariko hari n'ibyo banyohereje by'ikipe imwe mbona umunyezamu umupira ari ufite mu ntoki nubwo abantu bajyaho impaka ngenda nkubita ngera aho ufite aricyo mbona umukinnyi yamuryamiye kandi afite umupira yawufashe ubundi umunyezamu ariko urumva nta kipe navuze nagiye hari n'ibyo ndeba ngashoberwa ibindi nkabyoherereza komiseri na mu gitondo nabyo namwohereje komiseri Angelique nawe akareba ati kariya kaguru ntabwo kagaragara muri iyi ntuza bakoherereje ati ndabona isogisi riri gusana n'irindi gutya ariko ntiwamenye niba ryarikozeho cyangwa niba ritarikozeho ibyo ni mesaje twahanaga mu gitondo ndebera iyi ngiyi ndebera kugira ngo urebe nanjye ko nabona icyo mfata ariko uwo nafata kabisa ntabwo ni RIB ariko nta n'ubwo nafata ibya RIB ibihano ariko ibyo ushobora gutanga nabitanga icya Ferwafa izwi nabi shaka ubifitemo uruhare namwe hari igihe muduhohotera mu gakabya njye nibaza niba ari ngombwa ko ariko buriya ni mbi cyane nk'uko abantu bayivuga wagira ngo niyo mbi mu Rwanda kurusha ibindi byose pe ariko turagerageza reka tugerageze dufatanye turebe ku isura sinzi guhindura izina ko hari icyo byadufasha ahubwo tugomba guhindura ibikocamye tugomba gufatanya icya mbere gihari performance ntabwo ari nziza y'ikipe z'igihugu icya mbere ni uko twanakinishije cyane ikipe nkuru intoya ntizinakine ngo zigaragare zijye ku ruhando mpuzamahanga nari ndimo mbabwira ibyo turiho tugerageza gukora mu bushobozi buhari kugira ngo tubikosore ibyo visi perezida Richard yavugaga nabyo twabiheraho mubereho isura mujye mugenda muhanaguraho hari abana ariko mwabonye amajeste bakora baze mutarakurikiye amavideo ibitego batsinze jeste y'umuzamu uciye umwatakuje akoze jeti hari n'ibintu nabonye bakora reka ndekera aho ngaho nagiye kuvuga ngo abakuru badakora ariko ndifashe nanjye ntashaka kurusha umupira abandi ariko tuzafatanye turashaka kugira isura nziza ntabwo dushaka isura mbi turashaka gukora nk'ikipe nabonye hari abatangiye kutugabanyamo amakipe ntabwo turi ikipe ebyiri pe ntabwo tuzacamo ikipe ebyiri mudufashe kujya hamwe no gukora twari kuba abantu ba ntabwo turi abantu baje kukwicamo ibice se byo kugira ngo tujye gukora twiyamamaje dushaka amajwi kugira ngo tuze gucikamo ibice duhagarariye abantu nitunabicikamo ahubwo ntibazaturaza nta mpamvu yo gucikamo ibice dufite inshingano ntabwo tuzacikamo ibice tuzakora akazi tugafatanye analize y'umuntu ubirebera hanze ashobora kubireba akavuga ati ubwo umwe yambaye ikoti undi akambara ishati buriya bafite ibice bibiri ibyo ngibyo umuntu yakora analize ze ariko twe turagira ngo tubibizeze
ko tuzakora n'ikindi mu nyungu zaba abana muri baturo tuvuga mu nyungu z'amakarabu duhagarariye y'abanyamuryango mu nyungu z'umupira w'amaguru mu Rwanda ariko atari na byiza nk'uko bavuye ahangaha bagiye kunegosiya n'ikindi gihugu gikurikiye n'ikindi ntabwo banashaka ko byose mu masezerano bivu uko byakabaye icyo nababwira dufitemo igice kinini tuzabona ibikoresho tutabiguze kinini cyane nigeze kuhagara ko tubona gishobora no kutwambikira amakipe y'igihugu mu ijanisha riri hejuru ibindi twagura birengaho ngaho tukabigura kuri discount nini cyane yegereye 50%. Urumva rero harimo rwose inyungu ntabwo twabibahisha ndetse na pozayo nare y'amakipe yandi yacu ashobora gukoresha ubwo buryo kugira ngo agire ariko nirize kujya mu mibare nyirizina naho iby'umutoza nuko ashoboye nuko adashoboye nabyo ni nka bya bindi navugaga uhitamo umutoza ugira ibyo ugenderaho bijyanye n'ibyo ushaka bijyanye n'imiterere y'urwego rwawe n'abakinnyi bawe hari byinshi ugenderaho gusa naho amazina byo ntubaraye abantu bavuze ukumva umuntu aravuze ati runaka yahageze cyangwa se akwiye kuba ari runaka kubera ko yatoje iki gihugu n'icyo agatoza n'iki ibyo biterwa na analysis wakoze n'icyo ushaka mu mutoza n'icyerekezo cyawe ibyo ngibyo ni byinshi umuntu yagenderaho wenda ibyo bikorwa ntitumara kugeraho iyo ni ingingo yindi dushobora kuzaganira mu bundi buryo itanavugwaho rumwe iteka iyo washaka n'aba batoza b'ibihangange usanga umwe avuga ati ariko uyu mutoza wapi undi akavuga ati akaza yari igihangange ukwezi kumwe akaba aragiye biranze cyangwa atatu nyuma y'atatu barabaho bagenda hano tayari urumva rero ibi ni ibintu bikorwa umuntu ajyamo agafata icyemezo ukakijyamo ukagikoreraho icyiza ni uko utiha amasezerano adafite ubwinyagamburiro ukorana n'umuntu ukagerageza bitakunda ukagerageza undi cyangwa ibindi undi mwanya nibyo jire twamuhaye undi mwanya ariyo yitwa kwiki technical advisor yes yabonye umwanya wa technical advisor ubwo azajya yadivayizinga atari muri competition gusa ariko ni mu zindi domaine ni technical advisor hariya iyo bavuze ibintu byo kutumvikana ariko ibintu kubivaneho rero ujya mvuga ngo Ferwafa ubanza hariyo niba abantu baba bayishakamo kutumvikana niba koko tutari turi abantu batumvikana ubu se mu mwanya wumazemo habaye iki kwanza mu mwanya wumazemo uba rino hanze ntahari yagiye mu kazi uracyari gutoya kutumvikana abantu banakora usibye ko ibyo nabizi narabibona bashobora kutagira ibyo bumvikanaho ushobora no kujya imbaga kuri dosiye runaka dushobora no gushyushya ibiganiro ariko tugamije intego imwe ariko sivuga ko ibyo byabaye ntabyo nzi byari byaba ariko kutumvikana ku bantu bari mu kazi ngo ibyo bintu bivahe bigende bite ibintu ntaramenya tutaramenya nk'iki siko ngo tubayoboye ariko simbizi ariko kutumvikana byo ubwo n'ibiba tuzabimenya twebwe kuko abantu bakorana gusa ntituzabyemera biriya gusiba ariko turizera ko nabizaba